Bon appétit, bébé. Bébé si ni uruhinja? Ntabwo ari uruhinja, ariko akenera urukundo rw'ababyeyi. Wese umubyeyi wanjije jya ibyo urya. Ubundi uretse nkagenda nsuku nguku, ntabwo urajya muri banki ngo ubone inote bateranyije na scotch. Ntabwo uri inoti rero. Ndagenda nsa nkayo yacitse. Genda we. Naragukunze byatanje. Cyane watuje nkabanza nkavugisha umuntu. Ku ruhande rwanjye, nanjye gukura musaza wanjye mu mugaragu. Ni umugaragu wande? Umugaragu w'iminsi. Ndakuvuna. Ni umuntu wari ubivugiye hirya, ntabwo ari njyewe. Mumbese. Ah, nari ngiye gutamika umwana. None se nitwe minsi cyangwa tuziranye nayo kugira ngo tubahuze? Ok, reka nyewe panyengere ku ntego, tuje gusaba umugeni. Uri muri iyo nzu se ko nakubona? Erega ninjiye mu muryango wa kabiri. Yenda odaringa bagashipinga ahandi. Mpora ku cyangwe kuva na kera, niko nisanze. Mpora ku cyangwe kuva na kera, niko Umugome. Oya, buriya nubwo bavuga ngo yakora amakuru makurora, ariko burangiye icyo nzi ko agukunda. Uzakunda abana be. Uzi ko bivuze n'ikindira none ayisaza we. Ndongoye pose kandi nyiri n'umwana. Utarongora. Ngo kazongo kazongo yo kazongoza ati iryo ni sawa, duteke vuba vuba tute mwiriwe anko. Kazungu ntabwo yigeze aguterura. Uratanga pase ziza gutura. Reka nanjye niko nashatse aho kwigendera. Mwese waretse nkigendera, waretse nkigendera. Ushaka kumarabika koko? Bwakira basi, fata no kwibera ngusimbize mwana wanjye. Wanditse ko nyiri umwana, wanditse. Uzansurize mama wawe rero, mubwiye ko iruhuko byagenze neza, akira ati kiri buze kugeza mu rugo. Meze umwuka, meze umwuka, meze umwuka, meze umwuka, meze umwuka, meze umwuka. Ndi umwana. Oya. Ufashe itike n'akaboko kawe k'ibumoso, ni agasuzuguro kopura yesa. Gira unzane ipasi vuba vuba. Mbereza hano nkwere. Ese kutazi? Ko ntaza kutajyayo njya hehe se? Ufate umutekano kandi n'undi ariyo yanzanye inzu si ngiyi. Urakoze papa.